Ko ngiye kwituma mpasahuye, ubundi wanya muri kano gashakoshi nkayajyana, n'ubundi nkayashyira no ku isi. Kose reka nkwereke. No! Kati nyuma y'ako gahoro ndumva bikomeye, birakomeye kuko. Izi ni inzoka ra. Va mu nzira ntakunera yewe. No! Sha boss aba yamvunishije imirimo y'iki gihe, sigaye yaramvunishije. Sha boss aba yamvunishije imirimo ya buri munsi, akaza anyitokorereza riteri. Kangende nicaye aha ngaha, wenda naba nduhukaho gatoya. Ubundi se ubu boss nzaza nirirwa mukorera iteka ryose, mukorera, narangiza anamembe makeya, nzaza yirirwa mvunisha. Ariko se buno boss ntashobora guca aha ngaha akambona? Reka mba negeye hano ruguru gato sha, atazambona. Rwose nubwo ari mu nzira, ariko ntabirenze. Ariko se hano ko numva ni vidange zanatwe ku myenda? Ariko se nanone aya nta kibazo. No! Ase sha, reka nze nkubaze sha, niko sha, ubwo muri mu biki? No! Urumva nta n'isoni ufite sha? No! Ariko cyane abantu b'iki gihe ngewe baranyubiye nawe koko. Byago nshuti yanjye. Vraiment kweli, niko reka nkubaze, nawe usigaye ugenda ubunza imyanda muri ano mashyamba yose? Urimo wumva No. uvuga ati Bonarenze n'ubwangati. Urabona, ariko se na n'ubu uracyanukirwa, naneye nanikuruje, ikindi ushaka ni iki? Niko. Nikuruje. Reka ngo wikuruje? Naneye ndikuruza. Si byo bya bindi nakubwiraga, ugenda ubunzabunza imyanda, ariko wari uzi ko ari naho haturuka ziriya nzoka, Uko ugenda, icya mbere iyo uneye ukannye mu gasozi, iyo imvura yiguye irabikukumura byose ikabijyana mu mazi, yarangiza amazi uvoma ukavamo ya myanda, ari naho ukura izo diyari uburwayi, Bishatse kuvuga yuko njyewe ndi pariki, eh? Ushatse kuvuga ko ndi pariki? Unarenze na pariki none. Inzoka zose ziba muri jyewe, ndi pariki y'inzoka. Seva. Ngo ngira umwanda, ngo nya umwanda, mba nari ibihumuye. Wiko musawa. Eh. Biba byumvikana. Njyewe ndya ibihumura, nta kuntu waza umbwira rero ngo njyewe ngo nya umwanda. Urya ibihumura se? Niko uri parufe se kugira ngo bamenye ko urya ibihumura? Niko iyo misuzi yawe, ayo mabyi yawe, niko ushobora kumbwira ukuntu gute, Mbwira. Umva. Reka mbwira. Reba ririya bimba riri hariya ry'amabyi, urariruzi? Reba harimo, nze ndikubwira, harimo udushyimbo, udushaza, utubwija, udushu, uturagara, utunyanya n'utuyobe n'amateke. Ibyo byose ubyumve. Umushogoro wo ni wose. N'imyumbati nakuye kwa Kamanaye nagiye kubahingira. Ubwo koko urumva ibyo bintu ubifashe neza, ukabishyira ku isahani imwe, ugatereka ku meza, Ku meza urumva bitavamo umuteguro ku meza? Icya mbere, uri kumva ibintu byose uvuze nta suku biba bifite. Biba biriho umwanda, ntubyoza, warangiza wanabiteka ukabirya amasaha yarenze yo kubirya. Niho izo nzoka zose zororerwa, uri kubyumva? Ibyo ngibyo tubyihorere. Nimba utangiye no kupinga, mwambabariye cyane, nimba uba bagiye mu cyane ku karere. Ahubwo tuve no mu nzira, dore n'abantu bari. Ahubwo tuzi ko twabimye inzira. Ntiwatubona uku nguku turimo duharira yavuga. Ahubwo umva. Ngwino muvandimwe, Bariya bantu, umva. Uyu munsi isubiyeho. Mbona se bihuta bariya abantu, ubundi buriya bagiye he? Oya se, ntabwo bagiye mu kabande, kandi buriya wasanga bagiye gusarura intoryi. Ihangane, umbabarire. Uvuze uvuge ufite umunwa ukuranuka mu kanwa, umbabarire cyane rwose. Nanjye si jyewe, kubera yuko nanjye ndabizi ko nyibihumuro. Ariko se urinda umbwira uko nguko? Simba niboroshera. Nyine nta kundi. Ahubwo mwana, reka nkomeze kugenda, kuko nashiduka nongeye nk'ubwe nkiri ahangaha, sibyo se? Ihangane. Yego. Sigara muri ako gahumuro. Ngaha genda. Urumva ko kavamo power kabisa. Kagasa. Sigara numva parufe. Buriya niko kigenda kibunza imyanda, kigenda kiwekatisa katisa muri karitsiye ngo eee, kakiye isagoso. Kibwiye ntabwo kimuzi.